ugiye mu buri ryaryamye ubwiye imana ngo mana yanje ugiye mu buri ruguri ryaryamye ngo arafungura n'ikintu cyashaganye hanze ahubwo wavuze induru ngo murana abari ahubwo aragira ngo ati mana yanje urarugo senzu yanje urarugo kuzenguruka n'imodoka zanje zose urikumva imana uyigize umuzamo iwawe ibaze nawe ugafata iryo jambo ukaribwira imana ngo irarugo senzu yanjye ngo uri kuzenguruka inzu ngo niho uzenguruke kugenda mu mirimo ndebera imirimo y'ibirata yiba ubuse imana wagize umuzamo ugeze aho usunguca amafaranga imana iguciye amafaranga iyo kureka ko si wawe gusa none se nyine imana si ishobora byose yashobora no kukurindira ibyo bintu byose iyo mpamvu se bahita gusenga mujye mu bitandukanye imana muyiha agaciro kumecha abantu bajye basenga gute rero ugomba gusenga ati mana nyagasani mana ya ndeme uranze nijya imbe surabize urumva uretse gatoze muri tave y'akazi je kwa me yashanye mbayobozi ngo nicyo wazingize me ndagasa neze big boy kumbona uburyo aje wambaye bidasanzwe ishati wari wambaye ko wayikuyemo yahiye ugendera yahiye akunze ubageze kigari ngira ngo ndaguye mu gatanura k'umuriro ishati irashya ngizana n'amazi gusa ziko ni kigari abizuba kwera naje nkonje mu gitondo nkubita mu rupira rwanjye kwa pofu dadi uyu nguyu ni big boss reka nizere ko mumeze neza mu nce zitandukanye muherereyemo fire blazing dede ni people out there uyu nguyu yitwa big boss cyangwa se habana bashaka thomas cyangwa se toma nkuko akunda kubyivugira aha twibereye ni century park nyarutarama hafi na tennis dufite service nziza cyane big boss araza here kuri service uyu munsi bamuhaye arababwira ubundi dufite villas ndetse na apartment turagurisha wifuza kutugana kugira ngo wigurire apartment cyangwa se wigurire villas cyangwa wifuza gukodesha mu gihe kingana n'ukwezi kuzamura hano rwose byose turabifite wifuza gukora ubukwe dufite garden dufite conference hall n'ibindi bitandukanye ushaka gusohokana abana bawe nta handi hantu wabasohokana uretse muri Cherry Park Kigali hano Nyarutarama service rero big boss yahawe de kabari ya hera big boss wahawe service imeze gute hano hano mbo service arna hawe service nziza cyane banyakiriye nabonye agacupa ariko reneho hari icyo mpishiye da hari icyo mpishiye nijya kuri jera kuruko ubusimerukije utari wambwiye ibyo bangeneye tugeta twiruka ngabisiga byagereye ubwo wakwiruka ubwo wakwiruka cyangwa urupfu utari inyuma nakiruka n'umwe yanyaga cumi n'itanu ntiyansiga kuguruka ariko big boy reka nkubwire njyewe ninongera kongera gukorana na interview tuzabanza dufata agasene ko kwiruka niba tuzayikorera tuzajya hasi muri garden muri jardin ahubwo akaze mwereke njyewe uzashaka hantu harambuye wowe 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 yago harahari hano hasi muri jardin nuramuka untanze ku kigo cyo ku izamu sha nanjye nzayatanga nzacyaba 1500 umva tuzava ku izamu tutangwa kuri njyewe na urwanda wagucukaje ngo nagira ngo njyewe njyewe kizum protopotif urumuki protopotif njyewe nakoze siporo nshyiraho nariza uvise nakoze siporo ihagije ihagije kabisa arumuki sari sari ya ewa n'abantu ba Miami mwese ndabashubuje ku mazi mazi ku mazi kabisa big boy uravuze ngo urumuki ndi umuprostitif urumuki nuba ngo nakoze siporo muri cyo mu kinyarwanda mbaze ikinyarwanda ariko hari ijambo ritavugika mu kinyarwanda
subyemera se imana mu cyongereza ni imana mu gifaransa ni imana mu kinyarwanda ni imana urumva urwanda mu cyongereza ni urwanda mu giswahili ni urwanda muri abajya mu gishinwa banyina wewe ari ari rwanda ariko akaje wewe ari ari rwanda urumva nuba kuvesa rwanda ni urwanda bawe yese ingwe aramagamba dahinduka atajya hinduka imana mu kinyarwanda ni imana mu cyongereza ni imana mu gifaransa ni imana oya urabeshye mu cyongereza abayita yehova mu cyongereza imana ni god mu gifaransa ni seigneur cyangwa dieu ndumva ari wose gifaransa ari cyahe eh gifaransa ari cyahe Oya, tereka no kubeshya. Nakujye umva. Imana ni Imana. Nakujye umva abantu bavuga ngo Monseigneur. Mana yanjye cyangwa muremyi wanjye, eh? Cyangwa kumva umva abandi baravuze ngo mon Dieu. Bivuze ngo ibaze Imana uyise mon Dieu. Mo? Ibaze kumana kavuga ngo mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Imana ugeta mon Dieu. Yaza guhani hanukiri. Umva, uramutse Imana uyise amazina itari yayo. Yaje kugwana. Yashiraho ninuza akuzi gusuzuga umukuru. Ndetse nakujye umva umuntu avuga ngo my God. Ngo oh my God. Igod umuntu atwara ibyaha by'abana ukabyita Imana. Igod umuntu atwara ibyaha by'abana abagore bwo atwara mu bitenge n'iki n'inzu kishingizwe yashyiragamo ngo ni Imana. Usije ndi mugore w'ibintu rwahe. Ariko nta kindi kintu kitwa Imana uretse Imana. Iri jambo Imana. Uzara ngo Imana nuraka godi ibyo bimeze aho wibekeye. Imana ni amamode mu yaza guhana igashyiraho n'inyongezo. Kandi abantu izagira hana bavuga ati Imana gose sari mbabarira. Bavuga ati ndakubabarira. Bavuga ati jya ku ruhande. Akwibaza Imana uyise akagode urikumva akabuze ni kanuka kapaka wakobwa batwara mutuntu eh sha ubanza wasoma none se nge nasoma neno wanyu ukavuga ngo mode mode nuba umuntu ushobora ngiye gushonesha ipataro mode ni none uvuze ngo nabyo ngo ni imana ariko navuze god nago urumva umuntu avuga nyine god umva uzanye mu hanzo ati nta muntu nora gwa kagod kakarimo na telefone kakarimo niki none ukagiza imana hari mase abantu bavuga ngo montiye bavuze ngo mana yanjye nyina mugabo nabaswa nawe n'umuntu ivuga imana neza aravuga ngo mana mana ishobora byose ujye kuba nk'aba bandi bavuga bajya ariko yago njye kubaza ijambo rimwe ibaze tujye tuganira nk'abantu b'abanyabwenge Come on, let's go. He was when you were like a thing, you were. A carino was. You was a car who got to it. Uji is a gucha. Uji a movie with a jam. Ugi ye. Iman. Gomana yanje. Uja movie. Uri jam. You're not going to fungura. Nichi Jashagan has a wazindur. Umurana bari akoragira ati mana yanjye urarugo sinzu yanjye urarugo kuzenguruka n'imodoka zanjye zose urikumva imana uyigize umuzamo uyiwawe ibaze nawe ugafata iryo jambo ukaribwira imana ngo irarugo sinzu yanjye ngo uri kuzenguruka inzu ngo niho uzenguruke kugenda mu mirimo ndebera imirimo y'ibera atayiba ubuse imana wagize umuzamo ugeza uso guca imana guciye amafaranga iyo kureka ko si wawe gusa none se nyine imana si ishobora byose yashobora no kukurindira ibyo bintu byose iyo mpamvu se bahita gusenga mujye mu bitandukanye abantu bajye basenga imana muyiha agaciro gakomeye cyane abantu bajye basenga gute rero ugomba gusenga ati mana nyagasani mana ya ndemi uranze nijya nibyo surabizi urumva unshyiremo mu gitabo cy'abantu ugomba kurinda ubwo imana yigushyiremo gitabo iguha abamarayika bazakurinda imana se urwanya kwigwa si wawe imana narugo si urugo rwanjye
Uhuwa wese ni igihugu. Imana irinda igihugu ntabwo ijya mu gihugu kohezamo abamarayika benshi bagabo jya hirya no hino. Urikumva neza? Umuntu ukamwitaba. Mwitabe. Hakubwiye umuntu ninde? Mukubwiye yaba ari bicaye. Gute mwitabye se? Yaje yikupa. Big Bo. Kumara ufite telefone nziza. Big Bo reka nkubwire Big Bo uri n'umukire rwose izina ni ryo muntu. Umukire se ko telefone ni wa muntu wayimfashije. Uwe. Uzira kubwiye turi hano. Ati uwo bita Jayiza agiye kwa telefone. Ni we yima. Ni iyihe ubwo? Yifata turebe. Ni iyihe? Mirongo irindwi. Mirongo irindwi. Iyihe ubuhe bwoko? Samsung. Sa? Samsung. Samsung. Sali. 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 Big Boss Sali. Ni namba afite iyi ndirimbo. Ariko nk'abantu bose batifuza kugira ngo babone amashusho yanjye ubantere n'imunga. Uranagwahira iki gifu gwahira abana. Urikumva? Nawe urafara gukora indirimbo. Ngo bagutere iki? Hanira imunga y'amashusho. Imunga. Bavuga inkunga. Nini inkunga n'imunga urebye ni yute byinshi zitandukanye. Ariko byose ni ikinyarwanda. Kubyumvishwa bimenya. Miami muvuga imunga. Ni wa ngo njye kwa jambo rimwe. Abarundi n'abanyarwanda si kimwe. Icyo ni rwo turacyumva ariko ntabwo kuvuga iswahili. Nari nzi no kubera iki. Nuko abarundi ari beza n'abanyarwanda akaba ari beza. Buriya mu kwisi abarundi n'abanyarwanda nibo beza babaho. Oya. Horo izi se wapi nise mesi wisi nyina si umunyarwanda washakiye mu Faransa misi wisi ubu ngubu nyina n'umunyarwanda washakiye mu Faransa amahe nka data nawe wagiye kubyara akuje wasoma bura bibiye n'iki bibo gerekana cyangwa muri digisone uye ndakuba mate ubya muki bura umukire wese umukire wese urumva icyo abakire bakunda cyo ngira ngo n'abakire cyane icyo umukire akunda ushaka kujya ngo umuganire umenye amateka umukire se ushanga yicaye wenyine urumva kugira ngo umukire umushobore umukire uramutanye umuganirizwa ati siko runaka yabuze ko akurusha gukira nicyo kintu rero cyumuhabura ugatuma umuganira neza ngo ndusha gukira usura afite iki agatangira akagukura ukagenda kukubwira amateka nagiye mu Faransa nzajya maze imyaka 200 ko uwo muntu wamwitabye halo uretse gato yandi ndi muri nuza ndi muri interview urumva uretse gato ndi muri interview y'akazi njye kuba meya ashanye mbayobozi ngo niyicyuma wazingize meya ndagasa neza Big Bo ko mbona uburyo waje wambaye bidasanzwe ishati wari wambaye ko wayikuyemo yahiye ugendera yahiye yakunze ubageze Kigali ngira ngo ndaguye mu gatanura k'umuriro ishati irashya ngizana n'amazi gusa zikora ikigali abizuba kwera naje nkonje mu gitondo nkubita mu rupira rwanjye kwa pofu dadi kandi nkuyemo agashati numva nagoromanye wallahi ariko yakahe nkunda ngo ntabwo ngengere buriya akavuga njye ngo mwabikoranye nari bonye itavuga Big Boss ngo afite umutwe w'umuntu ngo wapi ngo nizere nari mwabitekereje n'umuntu ubu na yakaya kiburi inkweto nk'iyi umuntu burya wese bisobanuye burya umuntu utakigura inkweto nziza nk'iyingiyi urumva uretse gato Big Bo ishati byagenze bite ishati yahiye yabaye nka side yabaye nka side yahiye yaba ariko wowe ntiwabyemera yahiye neza
ubu rero niba ishati yahiye mfite amatsiko yo kumenya hahandi wavuze ngo washyiramo ikijumba kigashya hameze gute nuko nyine ndahajemije gareshe kano kano iyi ni kizimyamoto burarirwa wesha uragahoraho kabisa kizimyamuntu iyo abaye kizimyamuntu para kizimyamoto ariko njye rayidama nuza amavi de brak komu kumbuye cyane sana Big Bo. Bo turi ku ishuri. Big Bo. Utarahaza imyari hameze hate. Jenge zano ngiye kwaka. Mbese utanzimye. Banagurumanye bana yisansu kigaturi. Ariko turi kena burage. Mvuye kuri moto. Numva ndi kwaka. Sibiri ku mboni bicira. Ndi kwaka ariko birenze. Fimi mi bicira kumba. Ndatse hari hanze. Vous avez un mot à la moitié, il y a un mot à la moitié. Je ne sais pas si vous avez un mot à la moitié. Mais ça c'est quoi bodo? Wajya ngo nameshe. Ngo nameshe kwa maz. Ariko ni cyo cyiza. Nesugira ngo ngiye we uva mugire. Urumva yavu. Nabwo ndiho. Ibara. Tujye kuzagutora. Ariko ngiye kwa moto cyo guto. Na moto yo kwibara na nyamakuru na moto yi. Ni bya Gorilla Games. Gorilla Games. Byitwa Gorilla Games. Mujye mu shyamba rya Gorilla se. Mujye kujya ku nyeshyamba. Oya. Ibyo ntabwo nabatora. Mujye kujya Gorilla. Wabibonye hese? Nabonye kuri nuzo warashyize kuri nuzo kuri... Wahaya wahita gukina. Kuri status? Kuri status. Kuri? Hari aba posting ibintu kuri no. Eh WhatsApp status. Ubu uvuga ngo nanjye ngo muntore. Abane Yagwe na bagiye kwiyamamaza kuba perezida se bamaje kuba nganuza. Bagiye kuba nka wundi nuza. Nuza. Hajya mwita gutya. Wa hehe. Umubuga. Chameleone se cyangwa Bobo Wine. Bobo Wine. Mwana arasya ntavoma. Big Bo, kugeza magingo ya amatsiko yo rwose y'ubushyuhe winjiranye muri Kigali nari nkiyafite pe. Uretse ko mu munyamakuru w'i Kigali n'uwo munyamakuru w'inyangamugayo. Ndabivuze. Quand les imams bivus, Je suis un peu plus grand. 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 Je suis un peu plus grand.
ntago ari bumenyura kabisa ahubwo umva nkwibarize rero big boss turaba tubigaruka ariko ikintu nyamukuru cyatumye nkutumira hano kuri ya go tv show ndabona yakongiye kumpamagara reka tumwitabe karame yaka uri motari yego mume halo motari we yo wiriwe wiriwe sawa muri hehe arende ko gisozi ku gisozi yakamuza urabona hano kuri tennis nyarutarama kuri tennis eh hari hoteli yabashinwa ihaba yitwa Century Park Kigali iri munsi y'umuhanda urahaze onda yizi hoteli hari eh muzana aho ngaho muzane winjiremo neza neza umuparike imbere y'aba security ubaza ahantu turimo gukorera sawa big boss rero yaka araje turaza kuganira mu gice kindi cyawe nawe cyakabiri ariko ikintu nyamukuru cyari gitumye nge nkuhamagara hano nicyo ngiye kukubwira nkufitiye ubutumwa yego ariko mbere yuko nkubwira ubutumwa nkufitiye ndagira ngo manzana nakubwire ko umuntu wakunumyeho yambwiye ko agukunda aragukunda cyane kuburyo ngo yagiye kuryama banza kureba ka video kawe kukuntu wavuze ngo hano hasi ngo habashyushye kuburyo ngo ushaka gukotsamo ikijumba kigashye ngo niko ka video afite muri telefone ngo ntajya gasiba arashye arambwira ati rero naje kumenya ko big boss tujya twohereza ubutumwa abantu bakabwirira ngahumva se shabara abantu bagafata ubutumwa bwa big boss bakabuyobya ntibumugereho atari ko wowe nabonye warasuye yakamita mbona uri inyangamugayo mitamvuganire kankwandikire nkutume uwo muntu nagaba mu Rwanda nagaba mu Rwanda ni numu mama yitwa Esther yamaye ubutumwa arambwira ati rwose ndakwinginze ubu butumwa uzabungereze kuri big boss umubwire ngo ndamukunda cyane arahije ariko hakaba hari nabandi bantu banyandikiye bambwira bati big boss turamukunda turashaka kumuremera turashaka kugira akantu tumwoherereza ati rero uzamukoresha ikiganiro budushyireho nimero yawe cyangwa iye hanyuma tuzagira akantu gato tumwoherereza yishime kuko aduha ibyishimo kandi turamukunda ubwo rero big boss numu mama yitwa Esther rwose afite umugabo se simbizi akabizu bebe nange ndamukunze sana mbiye umva umuntu nkunze nago ndamwanga ariganje ko ngumbwira ngo ngwa nabadamu cyane burura mudamu yarankunze nange mise mukunda mbiye sampurusa sa sampurusa sa sampurusa ngo igihumbi ku gihumbi Sapuruza mu Kinyarwanda bivuze ngo igihumbi ku gihumbi cyangwa ni ijana ku ijana ijana ku ijana byose uko wabivuga imibare uyikubye wasanga ari kimwe imibare ijana uyikubye ajya ku gihumbi imibare igihumbi uyikubye ajya ku gihumbi Sapuruza bivuze ngo igihumbi ku gihumbi Imana afarisasi ubutumwa bwawe rero nibwo ngiye kugushyikiriza yanyoherereje amafaranga ibihumbi 54 yitwa Esther Sharanya umwe ati big boss nawe ahisa kwemera gusa bura umuntu nk'uwo nguwo umenya ko nawe uzarya nejo ya akavuga ati tekerezaho kanekerezaho kuki imana itamuye imisha nk'uwo yibereho RDP se ko nebwe ngo uzameneremo yigeze ari kintu mfasha akura umudamu buri amerere intwari akubura aho rero buri munsi wandi bakiri ariko hari ikintu nyine nashaka kukubwira yambwiye ko hari abantu yajya gatuma yambwiye ko hari abantu yajya gatuma ngo ubutumwa ntibukugereho zamuririmbira indirimbo Esther ngo Esther ya Esther yo uramwita Esther ngo Esther hitamo kubita akantu gatoya kamwe agapira ngo ndimo ubutumwa bwawe kubukura mu mufuka uri kure cyane Esther ibyishimo byanjye nanjye ndishimye mu buzima bwanjye Esther
ubutumwa bwawe bungezeho bunkoze ku mutima ya ya sha umva se iyi hoteli nayemerera irimo imigisha myinshi tubarimbwe iyi hoteli urayemeye ndayemeye cyakora yago ubaza ngahe 55 55 hanyuma Esteri yari yambwiye ati nohereje 54 wowe uzafataho 4 umumpere 50 ariko kubera ko nzi kuri inshuti yanjye navuze ati ibyo 4 ubwo reka ngongereho n'igihumbi muhe 55 yagumana nakweme ariko bana ngumana nafimishije umwe nomero yanjye ya WhatsApp WhatsApp. Nay, ndayimuha kabisa. WhatsApp. Hayaranye usukije ndewe ni sura. Ese nushakaza kwibagirwa. Wasanga atanyinjaniriye muri America. Wabona nakujyanya amugana. Kaje gutwikiraye. Ushabona nakujyanya. Ese rero ni tsone ndirimo. Uyu we aho kabaye manager wanyu. Kiwan. Hanyuma Big Bo, hari abantu banyandikiye bambwira ngo barashaka kugira akantu bakuremera, ndavuga ni nimura na Big Boss nzamuhitishamo tureba amahitamo. Kuri kino kiganiro dushyireho nimero yawe cyangwa abantu bazajya banyandikira kuri Instagram yanjye ubutumwa babunyoherereze hanyuma nzabukugezeho. Uhisemo iki? Nuhitamo ko dushyiraho nimero yawe bakajya bohereza kuri nimero yawe ndayishyiraho. Nuhitamo ko banyuraho kugira ngo ubutumwa nzabugushyikirize bwuzuye nabukusanyije nabwo uragira amahitamo. Njye washyiraho ikiganiro cya inomero zawe. Bakaza yagwe ni inyangamugayo rwose umuntu wamfasha yaba n'umuntu urenze yagwe ubutumwa yamungezaho ariko abandi bose babujya barabujyaga n'ubundi ndabizi zimubeshye barabujyaga babujyaga nzi neza ko Esther ari buze kwishima kuko yarambwiye ati Big Boss najyaga mutumaho abantu ubutumwa bwanjye ntibumugereho kandi nkabimenya ko butamugezeho ntabwo bwigeze bungeraho n'umunsi n'umwe unabibone rwose ariko Esther urantimishije wallahi undimirije unavuye Miami ngiye kwaka ngeza hano mu murwa mukuru ngiye kwaka ariko Esther ndamukunze cyane ndamukunze wange kuzamuririmbira indirimbo ngiye gukora indirimbo y'umufana wanjye wa mbere na amafaranga nayo ndajyana muri studio cyakoze tujya muri studio nongeraho dukeya njye kwanuza kwa anuza arahenda kwande kwanuza kwa nsinsinsinsinsinsinsin shamana we jijijijijiji ah igihugu ni umubeye ndagatorama igihugu kiraryoshye sha ofe barihuse Kigali naryoshye ako abo mu cyo gihugu simbizi pe naba nkubeshye nabonye nyandikira mbwa atariko nagomba mu Rwanda mba mu bihugu biri hakurya amazi magari ashobora kuba ari muri Amerika ashobora kuba ari Canada ashobora kuba ari mu Butaliyani ashobora kuba ari muri Australia ntago ndamenya ahantu aba pe ariko naza kumubona iyo umuntu avuze ngo ari mu bihugu bya kujya amazi bigari aba ari muri hakurya y'inyanja nini muri Amerika buriya yambutse inyanja ahubwo yazanankiza Je suis un peu plus grand.
cyakoze Big Bone ndakwemeye. Kora umufana. Big Bone ndakwemeye. Ene umufana ndagatora. No kuri Big Bone ngewe ndakwemeye. Ni ne mpamvu urana ivuze ni ntago ntago ibyo bihumbi bitanu ngomba kubikuraho. Arega yago. Wowe Imana zaraguhaye. Bura uruzi ko mu binyamakuru byose bikomera mu Rwanda. Wowe uri inyangamugayo. I'm going to go to the house. Kohereza akantu Big Boss ubutumwa bwa ukuzabgohereza nzandika izina ryawe nkurikizeho n'ubutumwa woherejwe ko bungana kugira ngo nzaze mbusomere hano nsome izina ryawe nsome n'ubutumwa wohereje byose Big Boss mushyikirize ubutumwa bwanyu Big Boss uyu mupira wambaye ufite imashini zingahe imashini ebyiri eh rero umustar akora uriya mugore umubwire rukumva eh ufite abana benshi ufite abana bangahe nzamuha umwana umwe w'umuhungu ajye kwiga hanze Eh, reka kino kiganari ari bukirebe. Ari bukirebe. Ishigana ari bukirebe. Ariko uzamuye nomero zanje. Nzazimuha kabisa. Ndahizanje za WhatsApp. Ikigano iki kikimara kugera hanze. Akakibona. Ndabizwa zahita nsaba nime nzahita nzimuha. Zatuzimuha. Eh, mujye mwivugana. Za WhatsApp. Eh, Sali. Sali Sali. Sali Sali. Kaya mutame. Esther. Esther, Sali Sali, Big Boss, I'm a fry son. Mugi square in a fry, in a fry, in a fry, son. Sis mina fly. Michinya Wandan, dish him, ye, Imane, who could be in Shiro, million ish. Ni Big Boss rero ubutumwa turamushyikirije rwose nyabureka nawe niba hari ubutumwa bw'abantu bujya bukunyuraho n'umugisha n'umugisha gushyikiriza umuntu ibyo yagenewe n'umugisha pe ndabizi neza ko Big Boss yishimye murabibona ku maso ko yishimye ndabizi neza ko yishimye cyane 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 ariko birenze mbese ubu ndikumva ndiko narakitura nkubita hasi kuko bahita bazana ambulance n'ibikwimana pe hanyuma Big Boss hahantu wambwiraga ngo bazantura hitwa kuri Gorilla Games niba ushaka kubetinga urabyumva ushaka kubetinga nkuko ndavuga ngo Man irakina Liverpool irakina Arsenal irakina APR irakina irakina ushaka kubetinga utanga iyo ugiye kwinjiramo hari ahantu bagusaba promo code ukandika yago izina yago ni ya na anagana o no kuvuga ngo ujya kuri wa akadomo play gorilla games akadomo com bagusaba promo code baba nazamye kuyandika nazavamo bagusaba mama bagusaba promo code ukandika yago cyangwa ukandika akanyenyeri magana inani mirongo irindwi n'umunani urwego bakagusaba pini ugashyiramo imibare ushaka yawe ya pini hanyuma wamara gushyiramo pini bagahita bagusaba promo code wandika izina yago ubwo ubushyigikiye ariko nawe uba wemerewe kubetinga ugatsindira akayabo ntago ubyumva eh menye nkoratsira amafaranga eh aho kugenda bikora niyo yitwa rero Gorilla Games nuvuga ngo iyo ubetinze ugakora sure deal utsindira akayabo k'ibifaranga ye nuko biba bimeze ngo nawe uri imana nawe uri imana na gasirinkiro nizere ko ubungubu umeze neza wamaze kuzima njyewe namaze kuzima kandi nishimye cyane Nego na yakanishuti yanjye nabagiye kuza ariko ni nawe umuntu ushimishije cyane nuriya muntu bahanze Esther kabisa Esther gusa arashimishije arashimye gucira miliyoni reka tunasoreza ahangaha hanyuma niba wumva hari ikintu wifuza kohereza Big Boss ku buryo ikindi kiganiro tuzakorana tuzagikorana tuzabanza twiruke tuzagikora ahantu hazaba hari ikibuga rwose byazamfasha Jaja zamfasha dufilime ahantu tuzaba tugiye guhagurukira n'aho tuzaba tugiye kugera. Njye nuntangaye. Nuntanga. Eh.
au canon wa kamenye eh arabaho sinzi kugenda ngo ndi muni ngo sinzi iki jewe na yagoma bona ko yagora uruzingo urikumva pe tuzanya mu kibuga nananga kurindiza zaita nemera kandi ngo masezira hanyuma akantu bifuza kohereza Big Boss uwo munsi tuzanasangira tuziruka urumva Big Boss azaba yakoze siporo twicere tunasangire icyo gihe cyo n'ubwo twicere turiye dusangire sibyo okay niba ushaka kugira akantu ohereza Big Boss jya kuri Instagram yanjye ni ya go for real unyandikire nguhe nimero ushobora koherezaho ubutumwa bwawe nzajya nandika izina ryawe upfa kumbwira ati ni Big Boss kuko hari abantu banyohereza ubutumwa butandukanye ushaka kunyohereza ubutumwa ukavuga ati ubu butumwa ni ubwa Big Boss ubutumwa ni ubwawe yago ubutumwa ni ubwa runaka numbwira uti ni Big Boss nzahita nguha nimero hanyuma woherezaho ubutumwa bwawe nandika izina ryawe nandike n'ubutumwa uko bungana niba ari 10,000 niba ari 20,000 niba ari 30,000 nzajya nandika izina ryawe imbere nshyireho umubare w'amafaranga wohereje hanyuma nzongera guhura na Big Boss twirukanka ariko mushyikiriza n'ubutumwa bwanyu nakoze cyane Big Boss ndagira ngo dusezere udukubitira ku mirongo muri dusezere dusoze inyamwanswe irashyushye irashaka kujyana ya dore twabyinye cyane inyamwanswe irashyushye irashaka kujyana Big Boss Sali Sali Esther Imana guha umugisha One love Yeah n'abantu ba Rubavu bose One love One love